Oh, oh my God, oh my God. Mama we, wakunyezo rofu fuye mama we, sendera kubure vindo mama we, gondera kuburo mono mama we, wajeru mutima mgeza mama we, wakunyezo rofu fuye mama we. Ye kufana kurome jisiwe, oh, oh macho. Oh my God. Mama we, kabura no wamujesha mama we, osheje tucho mishamba mama we, nanze kufana gainda mama we, kogora hone gunze mama we, kabura no wamujesha mama we, osheje tucho mishamba mama we. Oh madama, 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 madama. Boys,
bavandimwe nejejwe no kubagezaho umuvugo w'urugiranise icyacumi icyacumi mwese murakizi abanyamadini basoma ijambo ry'Imana riherekejwe n'indirimbo n'imbyino zinyuze amatwi ariko mana bagaceceka karengane abasenyerwa ngo ceceka abamburwa utwabo ngo ceceka abicwa urubozo ngo ceceka abaraswa mu cyico ngo ceceka n'ubundi bugome ngo ceceka ariko kandi uzanye icyacumi bakamusamira hejuru ngo ni indashyikirwa gukorera ijuru abanyamadini bigisha ijambo ry'Imana riherekejwe n'indirimbo n'imbyino binyuze amatwi ariko mana bagaceceka karengane abasenyerwa ngo ceceka abamburwa utwabo ngo ceceka abicwa urubozo ngo ceceka abaraswa mu cyico ngo ceceka n'ubundi bugome ngo ceceka yo ariko kandi uzanye icyacumi bakamusamira hejuru ngo ni indashyikirwa gukorera ijuru umuntu amuzi asoma ijambo ry'Imana akaba intwari mu kuri ikurikiza mu bikorwa ariko abebo bakamufata nk'ikigoryi yo wowe wacokojwe komera wowe wasenyewe komera uwambuwe akazi komera uwambuwe utwawe komera uwishwe urubozo komera uwiciwe abawe komera nibikagutesha amahoro yawe warabibonye urenganya abandi abeha bambi kumugoma naho biba amahoro iyo neza igakomeza kuramba umuntu amuzi asoma ijambo ry'Imana akaba intwari mu kuri ikurikiza mu bikorwa ariko abebo bakamufata nk'iryigoryi wowe wacokojwe komera wowe wasenyewe komera uwambuwe akazi komera uwambuwe utwawe komera uwishwe urubozo komera uwiciwe abawe komera nibikagutesha amahoro yawe warabibonye urenganya abandi abeha bambi kumugoma naho biba amahoro iyo neza igakomeza kuramba naho biba amahoro iyo neza igakomeza kuramba abanyamadini bigisha ijambo ry'Imana riherekejwe n'indirimbo n'imbyino zinyuze amatwi ariko mana bagaceceka karengane
Banyarwanda banyarwandakazi namwe inshuti z'u Rwanda turambiwe ubwicanyi ndengakamere bwa FPR inkotanyi ibihe byageze iwandabaga ntidushobora gukomeza kuzajya tureberera abaturage bari gutabaza twe gukomeza kuvunira ibiti mu matwi tugomba guhaguruka tukirwanaho nibyo byonyine bizazana impinduka mu mateka y'u Rwanda Cha umuntu barabwisha pe. Era umuntu baramwica rwose. Dore umubyeyi damanje irya mugwiza igihe amaze muri prison kuva ku itariki 15 Gashyantare azira gusa kwamagana akarengane kadasanzwe uwo mubyeyi yerekanye ubutwari n'ubushake bw'indashyikirwa mu by'ukuri yaturarikiye urugendo rwo kwibohoza tunyuze mu nzira ya revolution ya rubanda tugomba rero twese hamwe guhembera ibyo tabaza bya mizero kugira ngo ritazigera rizima Uwo murenge akubite mu birenge byanjye n'inkweto zanjye azijugunye. Andeba ukundi. Anyitegereza ndeba agatinyuka akamfata amaguru. Akayatendeka agakubi. Akaga k'Abanyarwanda n'akababaro n'uburakari ntabwo bigihagije. Ubu noneho hagomba n'ibikorwa byihuse kandi bikomeye. Ni muri urwo rwego ku itariki 25 Nzeri wowe nanjye n'abaturanyi bacu abana bacu n'inshuti zacu tugomba guhaguruka guhera saa 9 z'amanywa isaha ya Kigali Bruxelles na Paris tuzahaguruke twerekane akababaro kacu maze tuvuge turanguruye ko twamuganye ubwo bwicanye bari amafaranga Mbere kibago ariyo bahisemo gusengera Nyataruswa ndababwira ni naruzwa mfite urumva umuyabazi wakagaruye w'umugore yaraje nsenyera ubwa mbere asenyura urukuta urumva azanye na daso urumva ngo namwemye ruswa urumva yuko nshuro ya kabiri nari wiremera ngiye kumva numva telefone irambwa ngo nje barayisenye murebe namwe ibintu bankoreye nibwo amahanga zumva kandi akanabona uburemere bw'amarorerwa akibera mu Rwanda bucece kureya za kamera iyo myigaragambyo izabera mu bihugu 14 n'imigirenga 20 mu mpande zose z'isi ku isaha imwe mu mabarabara imbere ya za ministere imbere ya za ambasade n'imbere y'ibiro by'imiryango mpuzamahanga tugomba kumvikanisha ryajwi ry'abatarigira ndetse rirengere rya rubanda rurimo kuboroga turambiwe ngoma igitugu twakagize amatora kamaramaka kugira ngo dusezerere Burundi guverinoma yabicanye ntabwo turi kurengera cyangwa ngo duharanire uburenganzira gusabwa ba Paul Rusesa bagina bari damange rya mugwiza na bakarasira Aimable ahubwo nubwo abandi benshi bari mu menyo ya rubamba nkabo ndetse n'ababuri wirengero nkababa hati ba nta muhanga ba rutembesa baharera imana na ba Boniface twagira imana hari n'abandi benshi kuri uwo munsi tuzatangaza kirwaho gikigega kigamije kugoboka abanyarwanda bahahoterwa bagatotezwa bazira guharanira uburenganzira bwa muntu tugomba kujya dushyigikira intwari z'iwacu niburambiwe ubwo bwicanye ndengakamere kuri igitariki ya 25 Nzeri uzaze wifatanye natwe mu myigaragambyo mureke tugamagane turi benshi murakoze
Karasira emable Hataji sitangiri rocha usihere sogusa Tawe uzagu kungura Amin amin aleluya Shitani shitani we Shitani shitani we Tawe uzagu kungura Sinama kandore chirora Nawe uzaku kumbura Nawe uzaku kumbura Witwa shijipindi Ushikura benshi Utanjira shuguri Utanjie ubukinduzi Tumenye uriwe Wibagirwa bagufashije Utubiba mu munyangire Shitani we, shitani we, nawe uzagukumbura. Wigize intama kandi uri kirura, nawe uzagukumbura, nawe uzagukumbura. Watangije akanduye, utangiza agafuni, utugira imfubyi, utugira abapfakazi. Koreshi gitugu utubiba mugoba uceceke sharubanda Shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukumbura Igeze ntama kandure kirura nawe uzagukumbura nawe uzagukumbura Watunyaze gakondo uhaniki misoro bamura Shuti mu zamatwe radio urumuri kuri uyu mugoroba wo kuwa gatatu tariki 22 Nzeri 2021 reka tubahikaze mu biganiro by'uyu mugoroba kandi tunabasaba rwose kutubabarira kuko uyu munsi nabaho gahunda z'uyu mugoroba zahuye n'uva gusenya bikaba byadutindije hari programu shyashya radio urumuri yatangiye gukoresha ariko ikaba iri mu igeragezwa tukaba rero tutari twafata umuriro wose kugira ngo dushobore kuyikoresha mutubabare rero kuba byadukerereje ariko dusubiye kuri gahunda yacu ya kera ya Zoom ubwo rero umwihangane kuba twatumye mutegereza igihe kirekire kuko ababonye aho twanditse gahunda zacu z'uyu mugoroba mwabibonye uyu munsi twari dufite ibiganiro ariko biza guhinduka uburyo biri bukorwemo tukaba duhereye ku biganiro n'abatumirwa bacu abatumirwa baje kuri radio urumuri kandi kutubwira ubutumwa bushishikaje abanyarwanda twese ubutumwa bureba abanyarwanda bureba naho igihugu nahazaza igihugu cyacu reka rero ndatinze mbaha ijambo kuko twabategereje igihe kirekire hanyuma twinjire mu kiganiro cyacu turi kumwe na bwana Alex Dushime cyangwa se wenda duhere ku badamu Madamu Runyinya reka tuguhe ikaze kuko tugomba kukubaha kuba twishimiye kuri radio urumuri kuba ugeze mu biganiro byacu ikaze wasuhuza abadukurikiye mwiriwe neza simpunga nakoze kutwakira mu biganiro byanyu ndagira ngo nsuhuze abo turi kumwe turi gukorana ikiganiro nsuhuze n'abumva ikinyarwanda abanyarwanda n'abandi bose baza bari gukurikira cyane ikiganiro n'abazagikurikira nyuma murakoze nawe nitwe twishimiye kwakira nitwe tugushimiye reka noneho ngarukiye kuri Alex Dushime nari nkumbuye ntabwo ari umushyitsi cyane kuri radio urumuri turakwakiriye nawe Alex murakoze cyane bana Loise yego nibyo hari hashize iminsi tutaganira kuri radio urumuri ndishimye kongera kugaruka mu rugo banze ngusuhuze cyane hari hashize iminsi tutavugana suhuze
Madame Kamiru Nyinya nawe ndishimye ko twongiye guhura remo mugabo nawe ndagusuhuza hanyuma nsuhuza nabumva radio muri bose na bazatwumva mwese mugire ibihe byiza murakoze urakoze nawe kuba utugezeho mu biganiro byacu tubaye ikaze reka duhe ikaze nanone na remo mugabo ndumva ari bwa mbere utugezeho ariko nizera ko atari nabwo bwa nyuma ikaze remo mugabo urakoze ya Louis Simunga kunyakira kuri radio urumuri nibyo ni ubwa mbere mageze nk'umushyitsi radio nziza cyane dukurikira suhuje bagenzi banjye Kamil Munyinya na Alex Dushime turi kumwe uno mugoroba nk'abansuhuje n'abanyarwanda bose badukurikira abo mu Rwanda n'abari hanze merci murakoze mwese kwitabira ubutumire hari na bagenzi banyu bandi numva wenda bari butugereho ubwo turabinjiza tubahe n'ikaze nabo mu mwanya wawo ndagira ngo turase ku ntego kuko twatinze gutangira ibiganiro byacu mumaze kuruhuka ndagira ngo mbabaze ubutumwa mutuzaniye ndagira ngo mbere badukurikiye yuko mwese muri abantu muturuka cyangwa se mubarizwa muri Muvuma Idamange akaba ari aho abanyarwanda bahurira kugira ngo barwanye akarengane ariko mwe mushobora kubisobanura kundusha ndagira ngo mpe umwe muri mwebwe wo muhitamo adusobanurire Muvuma Idamange adusobanurire ibyo mwagezeho adusobanurire ndetse n'ubutumwa bw'uyu munsi icyo mutuzaniye ubwo mushobora kwakirana reka mbareke mutugeze ubutumwa mwatuzaniye buriya tureka Alex sinzi niba ushaka gusubiza cyangwa nta kibazo nuko narivuze ngo reka tuhe madamu Kamiru Nyinya wari bivuga tujye tubanza abadamu ariko twese turi pure yo gusubiza nta kibazo gihari nuko nagira ngo yenda tore duhera reka nsubize kuri icyo kibazo cya surtout cya movement ukuntu yaje n'icyo ndabantu ntago babizi ntago nose babizi bete movement Idamange yaje hakurikiwe nyuma yuko madame Yvonne Ryamugwiza Idamange akoze ibiganiro bye kuri YouTube noneho icyanyuma cye cyari kuri 15 zo kwa kabiri uno mwaka noneho mbese baramufunga nyuma amaze gukora icyo kiganiro bajya kumufunga nabi cyane nta na monda da bya bindi nyine bya hari ya hepfo ariko mbese byari bimaze kugaragara ko yakurikirwaga n'abantu benshi mu biganiro ndumva ari bitanu ari cyangwa bitandatu yagize kuri YouTube ye kuri YouTube channel yari yakoze hari hagaragayeho abantu barenga 100,000 bagenda bareba ibiganiro bye donc byagaragaye cyane ko abanyarwanda uyu abantu bumva ikinyarwanda du moins bamwiyumvisemo bakamukurikira babibonaga no muri commentaire ko abantu bari gukurikira cyane kandi bamushyigikiye nuko bamaze kumufunga rero mu mugoroba wo kuri 15 zo kwa kabiri ubwo abantu twese dukora naho turavuga tuti ntabwo dushaka kubereka ngo bitambuke gutya reka dukore ikintu twihuse none ubwo muri uwo munsi abantu bahise bakoranaho bo hirya no hino ku isi ku buryo twateguye imyigaragambyo ya mbere kuri 16 z'ukwa kabiri nyine bukeye bw'igihe bamufungiye noneho imyigaragambyo ibera mu mijyi myinshi itandukanye yo ku isi ubona ko abantu rwose bakangutse bavuga bati ibingibi birarenze noneho nitudakora ikintu nyine turashize twese naho ngaho rero Mouvement Idamange yavukiye nyuma yaho rero hagiye haba ibindi bikorwa izindi
donc fa mouvement idamange donc yaje igirango ivuganire idamange ariko atari nawe wenyine inavuganire abandi bantu bafungiye ukuri bavuze bahohoterwa kandi nta kindi kintu bazira ruko bari kuvuga ukuri cyangwa se bari kubaza ibikorwa mbese bavuga bati se hano kuki bimeze gutya ariko ugasanga barabizize donc nicyo ngicyo mouvement yari igamije ko ari kugira ngo ivuganire abo bantu bose nuko rero hakozwe indi myigaragambyo hari yabaye kuri murandasi hari yabaye mu mihanda nuko yingi uyu mwigaragambyo ngirango wa kane uteganyijwe ya nakoze madame Munya wenda nabagenzi barakuzuza ku bisobanuro duhaye impamvu iyo muvuma idamange yahereye ku karengane idamange yakorewe akavutswa uburenganzira bwe bwo gutanga ibitekerezo mwebwe muri iyo muvuma mukaba mwarabyaguye no ku bandi bose baziza karengane bakomeje kuzira karengane mu gihugu cyacu Alex yari yaguhaye inda ya bukuru ariko ngira ngo ashobora kukuzuza kubyo rutangiye tubwira mwakoze ibikorwa byinshi birimo imyigaragambyo mukaba muzakora imyigaragambyo ku nshuro ya kane imyigaragambyo mwatubwiye ko ari rukokoma ngira ngo Alex yatubwira byinshi bihagije kuri iyo myigaragambyo iteganywa amatariki ahantu ibyo muzakora muri iyo myigaragambyo Alex jambo ni ryawe urakoze bwana Loise nibyo byiza burya abadamu babinjya gusobanura ibintu neza abantu ukuntu abisobanuye bikumvikana neza kuko nari kubivuga donc kubyo madame Cameron nyinyi yaramaze kuvuga idamange yarahagurutse yamagana akarengane abanyarwanda bakorerwa gakabije akarengane katangiye kera kuva mu 1990 inkota nyizitera noneho zimaze no gufata ubutegetsi kandi zaye zateye zivuga ko hari akarengane kari mu Rwanda zo zirakadubura cyangwa se zigakuba inshuro nyinshi cyane kurusha kari gahari so ubu rero bikaba bigeze aho bikomeye aribwo yahagurutse avuga ati birakabije niba tudahagurutse ngo turwanire uburenganzira bwacu tuzaba abacakara mu gihugu cyacu so iyo video rero ya nyuma yakoze ya gatanu ku itariki 15 z'ukwa kabiri ari nayo yamaze gukora bagahita bamufunga iyo yari yise impanda yo guhamagara abanyarwanda ngo duharanire gakondo yacu nibwo twahagurutse abantu bose bafite umutima utabara savuga ati dushake ukuntu uriya mudamu witanze agasiga abana be akaba yemeye kwitangira abantu nkuko yanavugaga ati niba ari ugupfa ni mu nyice ariko abanyarwanda babeho abahutu n'abatutsi babane n'abatwa n'abagandi abantu bo muri FDLR mwirwa mwitayi ibicibwa mwumvikane mbese avuga ati abanyarwanda bose igihugu ni cy'abanyarwanda gakondo ni y'abanyarwanda ni muri urwo rwego rero twese dukora muvoma idamange hanyuma dukora imyigaragambyo ya mbere ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri yaririmo abantu benshi cyane turi online turi no mu mihanda turakomeza dukora indi myigaragambyo ya kabiri ku itariki 20 z'ukwa gatatu noneho dukora ni ya gatatu ku itariki numva ari ku itariki 14 z'ukwa gatanu twamagana cogamu so ubwo rero numva aribwo duherutse cyane cyane ku ma social media cyangwa se no ku itangazamakuru tuvuga ibyo muvoma idamange yaririmo ikora ariko ntabwo twahagaze twarakomeje turakora kuko twakomeje gutera inkunga murabizi ko hari GoFundMe twakoze yo kumufasha gufasha umuryango we kumwishyurira abaroya n'ibindi byose gufasha n'abandi barengana barimo bakarasira imabure kuvuganira ba Rusesabagina kuvuganira ba Rashidi n'izindi mfungwa zose ibibazo byo mu Rwanda n'ibyinshi ntabwo twabirangiza ariko rero ikituzinduye uyu munsi ni uguhamagarira abanyarwanda bose ndetse n'abanyamahanga bose bashaka ko abantu tugira uburenganzira bashaka ko abantu bagira justice kuza kudufasha mu yindi myigaragambyo turimo dutegura ya karundura izaba kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 25 z'ukwa cyenda mu Bubiligi n'ibihugu bituye hafi yaho
izabera mu Bubiligi turabahamagaye ngo bazaje yo turabaha address n'abari mu Busuwisi nabo bazaba bari mu mihanda abandi ku isi yose tuzabikorera online aho tutashoboye kubona igihe cyo kujya mu myigaragambyo dose donc ni myigaragambyo y'isi yose muri Amerika y'amajyaruguru muri Amerika y'amajyepfo Burayi muri Asia Australia muri Afrika muri South Africa bazaba bahari muri mu Rwanda muri Zimbabwe muri Zambia donc ni myigaragambyo izaba ihari irimo abantu tukaba rero turimo duhamagarira abantu ngo baze dufatanye ku expose akarengane gakabije ka FPL iyobowe na Perezida wayo Paul Kagame ubwo naha narimo nawe akagira cyo yongeraho hanyuma tugakomeza murakoze urakoze cyane Alex nibyo reka duhe na Raymond Mugabo nawe akajambo mu Kinyarwanda mbere yuko duhindura ururimi na mubaza nti bwana Raymond Mugabo ubwo wakuzuza ibyo bagenzi bawe bavuze mu magambo make ariko wenda waza gushyiraho akantu kagakirigishwa kawe kinyongera ko kutwumvisha ko buri munyarwanda wese yagombye kwitabira iyi myigaragambyo ko buri munyarwanda wese byagombye kuba bimureba aho wenda akaba ariho tuza gusoreza ijambo ryawe bwana Raymond Mugabo murakoze Aloïs voilà bon nange natangira wenda nuzuza abagenzi banje kumavuna amavuko ya mouvement idamange bon bavuze nyine aho byaturutse impamvu kitwa mouvement yacu yitwa idamange icyo wenda nakongeraho kubyo bavuze nuko kamere en fait ya mouvement idamange nuko igamije guhindura ubutegetsi mu Rwanda igamije gutinyura abanyarwanda rwose babaturage guhaguruka kwanga gukomeza nyine ku guhohoterwa na buriya butegetsi mwabonye video yuri ya Safari Nyubaha nyine yagize succès cyane ntabwo dusaba abantu ngo barwane ariko nyine icyo tubasaba ni ukumva ko mu burenganzira kamere bwa muntu harimo uburenganzira bwo kwigaragambya bwo kwerekana ko atishimiye ubutegetsi bishobora gukorwa mu buryo bwinshi cyane hari ibihugu nyine bajya mu mihanda bagatwika amapine bakerekana nyine ko batishimye bakazana za vuvuzera bakagira bate bakerekana ko batishimye hari ibihugu aho ubutegetsi buba bukomeye cyane butsindagiranye n'abantu budakunda imyigaragambyo babikora ukundi bagakora nta shyaka imirimo babasabye gukora bakayikora ariko bakayikora nta shyaka ubwo buryo bwose ni uburyo umuntu utishimye kandi hari benshi benshi cyane batishimye nta kuntu igihugu cy'abantu miliyoni 11 gishobora gutegekwa n'abantu n'agatsiko k'abantu bakeya niyo baba bageze ku 100,000 ntago bashobora kurusha ingufu miliyoni 11 izo miliyoni 11 buri wese agiye yerekana mu buryo bwe ko atishimye bamubwira bati hinga umuceri ari kujya kugurisha hanaha kandi uzajya no kugura ku giciro gihenze ntago agomba kubyemera ashobora kubikora kuko nyine nta kundi ariko bamutegetse ariko ashobora no guhinga umuceri muke umuceri mubi babikoza ari miliyoni zingahe bakabikora bageraho bakabinginga bati rwose ntitubabarire mutubwire icyo mushaka ariko donc igihugu ntabwo agakipe k'abantu 100,000 bashobora gutegeka abantu miliyoni kanswe niyo baba bafite imbunda cyangwa iki donc n'icyo vraiment idamange yasabye abanyarwanda yavuga ati duhaguruke tujye ku rugwiro nyine yagira ngo bishobotse abantu bahaguruka ariko bidashobotse hari ubundi buryo bwo kubikora kugira ngo ubutegetsi bwo ku rugwiro bugeraho bunanirwe tubarusha umubare turi benshi cyane
dushobora kubikora igihe kinini baradukeneye kugira ngo ubukungu bw'igihugu bumere neza bakeneye nyine ku gufata neza abanyarwanda ni nkaho umu manager w'ikipe ya foot yatoteza abakinnyi bakina nabi nta bitego batsinda niba rero bashaka abakinnyi buryo nibo bafite ingufu umu manager agomba kugira bakumvikana n'abakinnyi natwe rero tugomba kwigaragambya nyine nicyo rwose tuje gusaba abanyarwanda kwigaragambya ku butegetsi icyo nicyo kintu rwose niyo identité ya mouvement idamange hari abantu benshi nyine bavuga ngo bavuga ibibi bitagenda natwe turabivuga ariko akarusho kacu nuko tuvuga ngo dushyize hamwe tweze nk'abaturage atari ukuvuga gusa ngo abayobozi b'amashyaka twese nk'abaturage umuturage ku wundi harimo intwari muri twe bakarasira bakizito bagenda rwose bakemera bazi ko bazapfa bakavuga bakaba bayidamanje nyine abo ni intwari abandi basanzwe nabo bashobora gukora ku rwego rwabo bakananiza buriya butegetsi icyo ni icya mbere kugira ngo wenda nyihute ntatinza cyane ibiganiro ikindi navuga nuko mouvement idamanje nyine ibyo twabonye ziriya video twabonye nakuriye bamufashe nk'uko Alexi yabivuze na Kani yabivuze yahuje abantu b'abanyarwanda benshi benshi cyane batuye nyine ibice byinshi by'isi harimo abakuru abato abategarugori abagabo abavuga igifaransa icyongereza abahutu abatutsi twese twarahuye turi abantu dusanzwe turi mu zindi association ariko byadushyize hamwe twese icyo ni ubwa mbere cyaba rwose muri iyi myaka nagiye nkurikirana amateka nyine y'abanyarwanda muri iyi myaka 30 ishize ni ubwa mbere abantu b'abasivili bakomoka muri association zitandukanye bishyize hamwe kugira ngo bahuze ingufu kugira ngo ibintu bajye bashobora kubikora nyine bigire ingufu kurushaho icyo rwose idamanje turakimushimira nicyo turi cyo ni twebwe nyine mouvement idamanje abantu bakomoka muri association turacyazirimo izo association dukomokamo tuzirimo ariko tugahura tukaganira tukuzuzanya urugero navuga izi manifestation dukora tuba twazuzuzanyije nyine tuba twazikoze turi abantu bakomoka muri association nyinshi ibindi twakoze harimo nko gusemura za video z'abanyarwanda b'intwari nyine bari i Kigali iyo bavuze twe turara amajoro dusemura video zabo mu cyongereza no mu gifaransa kugira ngo n'abazungu babyumve n'isi yose ibyumve bamenye ko rwose ijambo ryabo ritagarukira i Kigali gusa nta nubwo rigarukira mu matwi y'abanyarwanda gusa turigeza no mu bazungu n'abandi ibyo ni ibintu très important kuko hari abadepute bo mu bihugu byinshi cyane babigenderaho iyo babyumvise babigenderaho bakabashyigikira bagashyira nyine igitutu ku butegetsi kandi buri gitutu niyo kitakora ako kanya ariko gahoro gahoro kigenda gikora voilà donc kuri mouvement idamanje ndumva ari ibyo ikindi nashakaga kongeraho kuko mu kanya nge ngomba kugenda malheureusement mfite indi nama nuko nyine twatangiye mu kwa kabiri turacyafite ishyaka ryinshi cyane rwose ntago byarangiriye aho ngaho nyine turacyakomeza tukaba rero nyine tugiye gukora izo manifestation arizo tuje kubararikira nyine uyu munsi zizaba ejo bundi kwa gatandatu ku itariki rwose yoroshye kwibuka ni tariki 26 z'ukwa cyenda yibutsa kamarampaka iyi ntabwo ari kamarampaka ariko muri make ni nkaho ariyo icyo rero tuje gukora muri iyi manifestation ni ukwereka izo ntwari ziri mu Rwanda ko tuzishyigikiye nicyo rwose tuje gukora hari abantu benshi message ngiye personnellement numva nabwira abantu nuko nzi ko hari abantu benshi b'abanyarwanda nyine
baba bajwe na buriya butegetsi nyine guhohotera abantu ariko bakibaza batari ko se manifestation ko twazikoze nyinshi ko zabaye ko nta cyahindutse icyo ngira ngo mbabwire rero nuko manifestation ntabwo buryo ari kugira ngo ibintu bihinduke ntabwo ari yo objectif ya mbere ifatika nabyo biba biri muri za objectif nyine zizaza ariko icyambere na mbere nuko kugira ngo dutere courage abantu b'intwari bari mu Rwanda ba batuvugira baturwanirira nyine ba bahagarara hariya imbere ya buriya butegetsi bari mu gihugu bumve ko tubari inyuma babone ko tubibuka ko tutabibagirwa icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane abantu bari bakwiye kumva kuko nange hari igihe nari narihebye nkajya mvuga nari kwizo manifestation zimaze iki nkibaza nyine nkumva ntacyo zimaze ni kuki nareka kureba umupira wanjye saa munani nkajya nkakora urugendo nkajya muri manifestation en fait manifestation maze kubona ko nyine ni rwose ni nka misa ni ugushyira hamwe ni uguhura turi abanyarwanda ni nka misa rwose yo kwereka ziriya ntwari ko tuzibuka nk'uko abakristu bajya mu misa bibuka Yezu wamanutse aje kubavugira aje kubabohora nyine bakaba bakimwibukana n'ubu nyuma y'imyaka 2000 akaba abona ko nyine atapfiriye ubusa akaba abona ko inzira y'umusaraba yaciyemo itari y'ubusa natwe rero ba mushayidi n'abandi bose nibabona ko tugihari tugihura ntago dusabye abantu rwose ngo tujye duhura buri cyumweru nyine nk'abakristo ariko nibura dushoboye kujya duhura kabiri gatatu mu mwaka ariko tukabikora neza rwose tukabaririmba tukabavuga tukabibutsa bajya babona ko rwose tubashima ko tubari inyuma bibatera morale bibatera courage muri ziriya prison barimo bibatera kubona ko batakoreye ubusa kandi bitera n'ishyaka n'undi wese waba ashaka w'intwari kuko intwari ni iki ni nkatwe n'abantu barambiwe ariko banabona ko banabikoze bashobora guhita babizira ariko bagatinyuka hari igihe nyine uvuga uti nta kundi nk'uko Karasira yabivuze ati nibashaka banyica ariko ngomba kuvuga ibindi ku mutima ubwo rero ni ibyo turagira ngo rwose tujye duhura ubu rero nyine tukaba duteganya guhura kuri uyu wa gatandatu cyane cyane i Buruseli niho hazaba manifestation nini ariko hari izindi nyinshi mu yindi mijyi nk'uko Alexis yabivuze mu Buswisi no muri Afurika Johannesburg ahari hari aho izabera abandi bazabikorera online ibiganiro bashobora kubikurikira kuri za YouTube nyinshi nkingi y'urumuri n'izindi za bombori bakazareba abantu bazajya mu biganiro nyine ba twibuke izo ntwari tuzivuge duhaguruke rwose dufate iyo après-midi uwo mugoroba tugufate tugende rwose tuvuge duti rwose turashima tubari inyuma voilà ndumva ari ibyo nashakaga kuvuga ikindi cyanyuma nuko muri uko kwerekana nyine intwari zirwanirira uburenganzira bwa muntu bwa twese mu Rwanda nuko muri uko gushaka kubashyigikira dufite hari na projet ariko itari ya mouvement idamange gusa ariko mouvement idamange irayishyigikiye ni projet yo gufungura icyo bita fond fond mu kinyarwanda ubwo isanduku ni nk'isanduku ikigega cyo gufasha ikigega gihoraho cyo gufasha ziriya ntwari cyane cyane gufasha imiryango yabo direct izajya mu gihe nyine izo ntwari zizaba zahohotewe umuntu uzajya afungwa umuntu uzajya yicwa umuntu uzajya abura kubera ubutegetsi kubera ko yavuze ubutegetsi nabi tukumva ngo bamufashe bamutwaye yabuze irengero
bamenye ko tuzaba tubari inyuma tuzakora tuzashinga ikigega icyo kigega kizaba inaugurer kizatangira kuri wa gatandatu nyine nyuma y'inyigaragambyo Joseph Matata rwose ni uzaza kukibwira abanyarwanda kuko cyari igitekerezo cya Joseph Matata tukaba tugishyigikiye nka mouvement idamange kugira ngo rwose izo ntwari zijye zimenya ko niziyemeza kujya kuri urwo rugamba rw'uburenganzira bwa muntu rugamba rw'amahoro urugamba rw'amahoro rwose ntabwo ari urugamba rw'intwaro zijye zimenya ko nihagira icyo ziba uburiya butegetsi nibugira icyo zibatwara tuzakomeza dufate mu mugongo umugore umugabo bazaba basize n'abana babo nibura tubagenera akantu rwose ko gukomeza kubaho nibwo buryo dufite bwo kubereka ko dushobora kubashyigikira buri wese rero ashoboye kujya atanga udufaranga dukeya muri icyo kigega turi benshi nkuko nabivuze hari mu Rwanda miliyoni 11 hanze y'u Rwanda turi benshi tuzashaka n'abazungu n'abandi benshi bajye badufasha rwose turabizi ko kugeza amafaranga mu Rwanda bitoroshye ko buriya butegetsi buba bushaka kuyafata ariko natwe ntabwo turi ibicucu tuziga amayeri nyine yo kuyabagezaho make ariko bakajya babona nyine utwo duke two gukomeza kubaho bora ndumva araho nahinira myinshi mushobora kuba mufite imishinga myinshi tuzatwira twiganiraho buke ariko numva kuri uyu nguyu wiriya myigaragambyo yo kuwa gatandatu tariki 25 Nzeri twawusorezaho naho hano keretse wenda hari umuntu wo mu nteruro ebyiri waba abona ako twibagiwe naho ubundi nagira ngo niba kadahari mbasabe tureba aka video k'iminota 2 kakangurira abanyarwanda kujyayo kujya kuri murandasi udashoboye kujya mu muhanda akazajya kuri murandasi akagaragaza ibitekerezo bye no kwanga karengane urakoze Remo mugabo kuba utugaragarije rwose ko nuwo karengane kataragiraho ntabwo ejo bundi nta wamenya ko kazaba katamugezeho niyo mpamvu iyo mpamvu yahagije kugira ngo buri wese yumve ko agomba guharanira kuri uca ku karengane reka nagira ngo ngera kunongeraho yego cyangwa ka video nagira ngo nyine nange sindagire icyo kintu uvuze cyuko uwo akarengane katarageraho kazamugeraho ingero ni nyinshi ntago bose barazizi abo birimo kugeraho ubu ngubu hari igihe babaga bumva ko bitazabareba idenominateur kome duhuje nk'abanyarwanda yaba umututsi yaba umuhutu yaba umukiga yaba umunyenduga yaba umutwa yaba uwo ari wese ko babyita ni akarengane gakabije FPL irimo kudukorera gukorera abanyarwanda gushimuta abanyarwanda kwica abanyarwanda kwangaza abanyarwanda kubuza uburezi abana b'abanyarwanda donc akarengane gakabije kwisa abanyarwanda turagahuje niyo mpamvu nongera gutsindagira mpamagarira abanyarwanda ndetse n'inshuti z'abanyarwanda kugira ngo bazaze dufatanye muri iyo myigaragambyo batazashobora kujyaho izabera online izabera physique mu Bubiligi no mu Busuwisi tuzayikora online kuri murandasi bazaye bahari link tuzayibaha bazaye twifatanye turi benshi twamagane akarengane gakomeje gukorerwa abanyarwanda gakorwa na FPL nicyo nagira ngo shimangire imyigaragambyo za kuri wa gatandatu ku itariki ya 25 zo kwa 9 9 isaha y'i Kigali ikazatangazwa live na studio bombori ya nako nagira ngo nongere shimangire kugira ngo abatabyumvise babyumve neza hanyuma y'imyigaragambyo akazaba ranch d'UFO yo gufasha inzira karengane zo gufasha intwari zemera gushyira ubuzima bwabo ku murongo kugira ngo abanyarwanda tugire amahoro urakoze ndabashimiye uko muri bane kuba mudusobanuriye nk'abanyarwanda umva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abagenzi bacu bo mu bihugu duturanye barwumva mukaba mudusobanuriye iyo myigaragambyo ikomeye karundura izaba ku wa gatandatu kandi kubera impamvu zitandukanye mwatanze nkaba nizera yuko abanyarwanda twese tuzahurira
reka noneho tubwire n'abari mu rurimi rw'igifaransa ariko mbere yuko tubabwira nagira ngo turebe nyine ka video gahamagara buri wese kuzitabira iyo myigaragambyo. Dear Rwandans, dear friends. Mwihangane gato katangiye ntarakerekana. Nge ngomba kubasezeraho kuko mfite indi nama. Okay, nta kibazo. Merci, bye. Bye, Remo. Dear Rwandans, dear friends of Rwanda, enough of RPF's crimes. The situation is critical. We cannot remain indifferent. We, the citizens of Rwanda, are calling for help. Let's not turn a deaf ear. Only our mobilization will enable us to change the course of history in Rwanda. Mrs. Yvonne Damange has been in prison since February the 15th, only for denouncing serious violations of the most basic human rights, premeditated political assassination, and many other injustices of all kinds. She showed us unparalleled courage and determination. In short, she called for a citizens' revolution movement. It is up to us all together to sustain this flame of hope so that it doesn't run out. Faced with the suffering of Rwandans, sadness and anger are no longer enough. We must act fast and resolutely. Therefore, on September the 25th, you and I, our neighbors, our children, and our friends, let's mobilize from 3 p.m. Kigali, Brussels, Paris time to manifest our revolt and cry out our indignation. This process will take place in several countries and major cities in the four corners of the globe simultaneously. It will be online and on the street. Let's make the voice of the voiceless heard, the voice of the helpless and those crying for help. We are fed up with RPF dictatorship. We need a referendum to disqualify RPF government. We advocate for Rusesabagina, Idamange, Karasira, and many other similar cases. Who disappeared like Bahati, Ntamuhanga, Mutembesa, Harerimana, Twagirimana, and many others. We announced the launch of the Fund for the Rwandan Defenders of Persons' Rights. We want to support our heroes. Enough of RPF's crimes. Let's come together in big number and denounce them on September the 25th. Thank you. Bonsoir, chers spectateurs, chers auditeurs qui nous regardaient et qui nous écoutaient ce soir. Radio Rumuri accueille dans ce studio nos amis qui viennent nous parler d'un projet, qui regarde et qui concerne les Rwandais et la vie du Rwanda. Nous sommes avec Madame Camille Runyinya et je vous dis bonsoir, Madame Runyinya. Bonsoir Aloïse et merci pour cet accueil. Bonsoir à tous les Rwandais et à tous ceux qui comprennent le Kinyarwanda, qui nous regardent là maintenant en direct et ceux qui nous regarderont par la suite. Merci. Merci d'être avec nous. Nous sommes aussi avec Alex Dushime, parti des États-Unis, même si son français n'est pas très, très... je pense qu'il est un français anglicisé. Il peut quand même dire bonjour. Bonjour, Alex. Oh, bonjour, bonsoir à Aloïse, bonsoir à Madame Camerouninha. Donc, je vous remercie. Moi, je vais participer en anglais, même si je suis là, mais je vais intervenir en anglais. Merci. Oui, votre français, quand même, n'est pas aussi mal. Oui, c'est pas très mal.
Oui, Madame Camille Runyinya, vous êtes avec nous ce soir pour nous parler d'un projet. Je souligne pour nos auditeurs et nos téléspectateurs que vous appartenez à un mouvement, le mouvement Ida Mangé, qui a été créé après que Madame Ida Mangé a été mise en prison pour avoir réclamé ses droits d'expression. Pouvez-vous nous parler un peu de mots de Ida Mangé, comment vous êtes né, comment vous concevez vraiment le courage d'une personne comme Ida Mangé, et puis nous parler aussi du projet que vous venez de nous exposer aujourd'hui. La parole est à vous, Madame Runyinya Camille. Oui, merci. En fait, le mouvement Ida Mangé donc est né suite à l'intervention de Madame Yvonne Iryamuguiza Ida Mangé, donc qui avait ouvert une chaîne YouTube au mois de février, je crois, enfin à partir de janvier. Donc elle a fait cinq émissions où elle appelait, où elle dénonçait ce qui ne va pas au Rwanda sur plein de sujets. Et donc lors de sa dernière intervention qui a eu lieu le 15 février, elle a demandé à ce que tous les Rwandais se lèvent où qu'ils soient. Donc elle avait appelé ça Imanda. Imanda, ça veut dire l'appel. Donc elle avait appelé tous les Rwandais à se lever pour réagir contre les injustices qu'ils subissaient. Après cette vidéo, donc le 15 février, elle a été emmenée manu militari, sans mandat d'arrêt, sans rien de légal. Elle a été emmenée et a été emprisonnée. Donc à partir de ce moment-là, un peu partout dans le monde, on s'est dit, cette fois-ci, il faut vraiment qu'on fasse quelque chose. Enfin, je voudrais souligner que Madame Ida Mangé avait été suivie de plus de 100 000 personnes à chaque fois à ses vidéos, ce qui était inédit parce que quand il s'agit de politique ou quelque chose qui n'est pas de l'amusement, on va dire. Voilà, il n'y a pas grand monde qui suit, quoi. Donc, c'était la première que les gens suivaient à ce point. Et voilà, donc, ça a fait que ça a créé un lien très fort entre les Rwandais de tout part, que ce soit ceux qui sont au Rwanda avec ceux de l'extérieur, que ce soit ceux de l'extérieur entre eux. Ça a vraiment réveillé les consciences de beaucoup. Il y en a qui étaient déjà impliqués, on va dire, politiquement ou alors en ce qui concerne les droits de l'homme. Et là, vraiment, même celui qui ne faisait pas attention cette fois-ci a dit « Non, là, il faut vraiment qu'on fasse quelque chose. Madame Ida Mangé nous a appelés, il faut qu'on fasse quelque chose. » Donc, à partir de là, il y a eu, le lendemain déjà, on a commencé, enfin, de manière officieuse. Je pense que ce n'était pas encore le mouvement Ida Mangé tel qu'on le connaît aujourd'hui. On a fait une manifestation devant l'ambassade ici en Belgique, en tout cas, et dans quelques autres pays. Je crois qu'en Suisse, ils ont fait quelque chose, et en France, je ne sais plus. Mais en tout cas, déjà le 16 février, on a commencé à réagir, à répondre à l'appel de Madame Ida Mangé. Après cela, il y a eu d'autres manifestations, que ce soit via Zoom, donc pas en présentiel, et puis on a eu d'autres en présentiel. Donc celle-ci va être la quatrième où nous serons en présentiel pour vraiment dire non à la violence et aux crimes que subissent les Rwandais, et de manière tout à fait injuste. Il suffit que on dise que voilà, que ceci ne va pas, alors que c'est vrai, les gens ne l'inventent pas. Mais voilà, il suffit qu'on le dise pour voir les foudres du régime s'abattre sur soi. Donc, on veut vraiment exprimer notre ras-le-bol sur cette situation, que ce soit nous qui sommes à l'extérieur, que ce soit ceux qui sont à l'intérieur. Ça se voit d'ailleurs même que les gens commencent vraiment à prendre la parole dans le pays, ce qui n'est pas du tout évident. Ce qui demande beaucoup de courage et d'abnégation. Donc, on voit que même à l'intérieur, les gens se disent
Quoi qu'il nous arrive, il faut qu'on dise ce qu'il y a, sinon on va quand même mourir sans avoir dit ce qu'on avait sur le cœur. Donc voilà, le mouvement Idamangé, c'est ça, c'est le fait que nous nous soyons tous rassemblés venant d'associations différentes, de raisons différentes, et qu'on s'est dit cette fois-ci, le Rwandais, il faut qu'on se mette ensemble pour lutter ensemble contre le régime qui nous oppresse, qui nous tue, qui nous emprisonne, qui nous empêche de dire ce que nous pensons. Donc voilà, c'est vraiment ça. Donc je ne sais pas si voilà. Donc il y a eu, oui, on a bien compris. Il y a une très grande mobilisation autour de cette dame, de cette grande dame, de cette grande militante des droits de l'homme, des droits d'expression. Et vous l'avez soutenu par l'organisation de beaucoup de manifestations, beaucoup d'actions. Ce samedi, il y a aussi une autre action, une très grande action que vous organisez. Pouvez-vous nous en parler? Quels seront les principaux lieux de la manifestation, les heures, qui est invité? Madame, je vois que votre vidéo ça revient. Oui, je suis là. Oui. Voilà. Donc, parlez-nous de ce projet que vous avez réalisé ce samedi 25 septembre. Donc, ce 25 septembre à 14h, heure de Bruxelles, Paris et Kigali. Il y aura une grande manifestation, mais qui aura lieu dans plusieurs villes. Donc, je peux citer. Donc, il y a à Bruxelles, il y a Paris, il y a en Suisse. Je ne sais plus quelle ville exactement. Donc, quelques villes aux États-Unis, d'autres encore en Europe. Enfin, là, je n'ai pas toutes les villes en tête. Mais je pense que c'est dans une quinzaine de villes que ça va se passer. Mmh. Donc, comme ce que nous avions fait il y a quelques mois, c'était vraiment se dispatcher, enfin, essayer de faire dans les villes où c'était possible. Enfin, à l'époque, il y avait encore le problème du Covid, d'ailleurs, ce n'était pas évident. Mais on a quand même pu le faire. Et ça a été aussi suivi par Zoom, donc sur Internet, ceux qui ne pouvaient pas se déplacer ont pu suivre les manifestations sur Internet via la chaîne YouTube Bombori Bombori, donc animée par Rubens Mukundi, ce qui sera le cas le 25 aussi. Donc, ceux qui ne pourront pas se déplacer pourront quand même suivre, et nous vous demandons de suivre ça en masse et de vous déplacer aussi en masse. Merci beaucoup. Et pour conclure, une toute petite question, ce n'est même pas une question, mais je voudrais vous donner quand même une minute ou peut-être moins pour motiver les gens à venir. Qu'est-ce qui peut motiver les gens vraiment à venir à votre manifestation de samedi? Ce qui peut les motiver, en fait, moi, je dirais que les gens sont assez réticents à venir aux manifestations physiques, donc, parce qu'ils se disent que ça ne sert à rien, parce que ça fait quand même 27 ans quasi qu'on fait des manifestations. Les gens se disent, mais à quoi ça sert? Il n'y a rien qui bouge, il n'y a rien qui change. Mais il faut qu'ils sachent que s'il y a des gens comme Kalasila, Ida Mangé, Rachid, il n'est pas en prison, mais je veux dire, des gens qui parlent, qui osent parler au Rwanda, c'est parce qu'ils voient qu'à l'extérieur, il y a des gens qui les soutiennent. Donc, ce n'est pas pour rien que nous faisons des manifestations, surtout en présentiel. C'est que les gens qui sont au Rwanda, les Mouchaïdis qui sont en prison depuis 2010, tous les autres prisonniers politiques, ou même le citoyen ordinaire qui ne dit rien, mais qui est là, et qui suit tout ce qui se passe, vu maintenant la technologie comme elle est arrivée chez quasi tout le monde. En fait, les gens se disent, ah ouais, en fait, ce que nous faisons ici, dans le pays, nous prenons peut-être des risques,
mais c'est quand même relié par l'extérieur. Donc, les Rwandais qui sont à l'extérieur, les Rwandais et les amis des Rwandais, parce qu'il n'y a pas que des Rwandais aux manifestations. Il y a d'autres nationalités, il y a des Européens, il y a d'autres Africains qui viennent manifester avec nous, juste pour dire que on considère, en fait, on est reconnaissant de ce que les gens au Rwanda font, donc les risques qu'ils prennent. En fait, quand on fait des manifestations, c'est pour leur montrer que le combat qu'ils mènent, on est leur porte-voix à l'extérieur. Donc, ce n'est pas inutile que les gens viennent en masse, parce que plus il y a des gens, plus les gens dans le pays sont motivés, se disent on est quand même soutenu, quel que soit ce qui pourra nous arriver, on est quand même soutenu, on est quand même relayé à l'extérieur. Parce qu'il faut aussi savoir que, par exemple, on a traduit plusieurs vidéos de Karasira, Ida, Mahangé et d'autres, donc vraiment des vidéos pertinentes. On les a traduit en anglais, en français, pour qu'elles soient diffusées vraiment aux quatre coins de la terre et que les gens se rendent compte que voilà, il y a des gens au Rwanda qui parlent de ce qui se passe, parce qu'il y en a qui pensent que tout va bien au Rwanda, que c'est le pays le plus beau du monde. Ils ne savent pas ce qui se passe. Mais quand on a des gens comme Ida, Mahangé, Karasira et compagnie qui osent parler et qui voient que leurs vidéos sont traduites dans des langues internationales, que beaucoup de gens vont comprendre, ils se disent on n'a pas risqué pour rien. Donc voilà, c'est ça que je veux dire à ceux qui se posent la question de venir manifester, de se dire ah ouais, bon, moi mon samedi je fais autre chose qu'aller perdre mon temps à manifester. Non, tu ne perds pas ton temps. Quand tu viens, c'est un soutien, inestimable que tu donnes à la personne qui est au Rwanda, qui a risqué sa vie en parlant pour toi. Parce que les gens au Rwanda, ils ne parlent pas uniquement pour les gens qui se trouvent au Rwanda. Ils parlent pour nous, les Rwandais, qui sommes à l'extérieur. Donc ça, il ne faut pas que les gens l'oublient. Il ne faut pas qu'on se complaise dans notre confort ici en se disant, c'est bon, le Rwanda, je n'y suis pas, donc ça ne me regarde pas. Si, ça te regarde, parce que si tu n'es pas là-bas, ton enfant peut-être voudra aller au Rwanda. Tu as peut-être des gens de ta famille qui sont au Rwanda et qui espèrent que les gens de l'extérieur ne les oublient pas. Donc, se battent pour eux par les moyens qu'ils ont. Nous, le moyen qu'on a maintenant, c'est de manifester, c'est de parler, de dire, de relayer les infos que nous avons du Rwanda. Donc, quel que soit le petit geste que nous faisons, il ne faut pas croire qu'il est inutile. Il est très utile, et plus on posera des actes comme ça, plus il y aura des chances qu'il y ait des changements dans notre pays. Donc, merci beaucoup. C'est vrai, vous avez raison. L'injustice est un phénomène universel qui peut atteindre n'importe qui, n'importe quand et n'importe où. Une raison pour laquelle tout le monde devrait combattre les injustices, d'où qu'elles viennent. À mon nom propre, au nom de mes amis et collègues de Radio Rumuri, Madame Kamerunyinya et tes collègues, nous vous souhaitons vraiment plein succès pour votre manifestation pour ce samedi prochain. Oui, je vois que vous avez... Oui, je voulais rajouter un petit quelque chose. En fait, c'est que à l'occasion, donc le 27 septembre, il y aura le lancement d'un fonds financier qui sera là pour aider les gens qui se battent pour la liberté au Rwanda et pour les droits de l'homme. Et donc ce fonds, à la base, c'est une idée de Monsieur Joseph Matata. Oui, je crois que nous avons perdu le réseau de Madame Runyakami, mais l'idée avait été donnée. Donc, le 27, il y aura lancement justement de ce fonds. Vous nous êtes revenu. Ah, voilà. Je suis revenu. OK. Oui, voilà. Donc, je parlais de ce fonds qui était à la base une idée de Monsieur Joseph Matata, mais depuis des années, hein, ça fait vraiment depuis peut-être 20 ans qu'il en parle, mais il n'avait pas été soutenu.
Et justement, avec ce mouvement Ida Mandié, et puis le fait de voir qu'il y a de plus en plus de gens au Rwanda qui osent parler, mais qui après en subissent les conséquences. Donc, les gens se sont dit, il faut absolument qu'on aide ces gens, qu'on aide leur famille à survivre, parce que c'est souvent eux qui sont les principaux de leur famille, de leur foyer. Donc, quand ils sont emprisonnés, voilà, il n'y a plus de revenus ou le revenu est tout à fait diminué. Donc, on s'est dit, c'est vraiment une bonne idée de pouvoir avoir un fonds comme ça qui peut soutenir les familles des personnes qui ont été emprisonnées ou qui sont malmenées ou qui disparaissent même, qui ont même disparu. Et donc, voilà, ce fonds, le lancement de ce fonds se fera le même jour, donc le 25, après la manifestation. Et ce sera à Bruxelles. Le lancement se fera à Bruxelles. Voilà, l'information est passée. Encore une fois, vraiment, je vous souhaite bon courage et en tout cas, bon succès pour la manifestation de samedi le 25. Voilà, c'est le signe de ralliement des militants. Nous sommes de tout cœur avec vous. Merci beaucoup. Je vais encore une fois passer un autre petit clip vidéo qui dure une minute et quelques, et justement qui mobilise aussi les gens à venir pour participer à la manifestation. Et cette fois-ci, c'est en Kinyarwanda. Je la passe. Moi, je vous laisse. Merci. À la prochaine. À la prochaine. Banyarwanda banyarwanda kazi n'amashuti z'u Rwanda turambiwe ubwicanyi ndengakamere bwa FPR Inkotanyi ibihe byageze iwandabaga ntidushobora gukomeza kuzajya tureberera abaturage bari gutabaza twe gukomeza kuvunira ibiti mu matwi tugomba guhaguruka tukirwanaho nibyo byonyine bizazana impinduka mu mateka y'u Rwanda igihe amaze muri prison kuva ku itariki 15 Gashyantare azira gusa kwamagana akarengane kadasanzwe. Uwo mubyeyi yerekanye ubutwari n'ubushake bw'indashyikirwa mu by'ukuri yaturarikiye urugendo rwo kwibohoza tunyuze mu nzira ya revolution ya rubanda. Tugomba rero twese hamwe guhembera iryo tabaza rya mizero kugira ngo ritazigera rizima. Uwo murenge akubite mu birenge byanjye n'inkweto zanjye yazijugunye andeba uko ndi anyitegereza ndeba agatinyuka akamfata amaguru akayatendeka agakubi akaga k'abanyarwanda n'akababaro n'uburakari ntabwo bigihagije ubu noneho hagomba n'ibikorwa byihuse kandi bikomeye. Ni muri urwo rwego ku itariki 25 Nzeri, wowe nanjye n'abaturanyi bacu, abana bacu n'inshuti zacu, tugomba guhaguruka guhera 9:00 z'amanywa n'isaha ya Kigali, Bruxelles na Paris. Tuzahaguruke twerekane akababaro kacu, maze tuvuge turangurire ko twamuganye ubwo bwicanye.
Kubera bahisemo gusengera. Ngira banyatse ruswa ndababwira nti nta ruswa mfite. Urumva? Umuyobozi w'akagaruye w'umugore yaraje ansenyera ubwa mbere. Asenyura urukuta. Urumva azanye na daso. Urumva ngo namwemye ruswa. Urumva ku nshuro ya kabiri nareho iremera ngiye kumva numva telefone irambwiye ngo njye barayisenye. Murebe namwe ibintu bankoreye. Nibwo amahanga azumva kandi akanabona uburemere bw'amarorerwa akibera mu Rwanda bucece kureba za kamera. Iyo myigaragambyo izabera mu bihugu 14 n'imijyi irenga 20 mu mpande zose z'isi ku isahene. Mu mabarabara, imbere ya za minister, imbere ya za ambasade n'imbere y'ibiro by'imiryango mpuzamahanga. Tugomba kumvikanisha rya jwi ry'abatarigira ndetse rirengera rya rubanda rurimo kuboroga. Turambiwe ngoma igitugu twakagiza amatora kamaramaka kugira ngo dusezerere burundu guverinoma yabicanye. Ntabwo turi kurengera cyangwa ngo duharanire uburenganzira gusa bwa ba Paul Rusesabagina, ba Bidamange rya Mugwiza na Bakarasira Aimable, ahubwo nubwo abandi benshi bari mu menyo ya rubamba nkabo, ndetse n'ababuriwe irengero nkaba bahati ba nta muhanga ba Rutembesa baharera Imana na ba Boniface Twagirimana, hari n'abandi benshi. Kuri uwo munsi tuzatangaza ikirwaho by'ikigega kigamije kugoboka Abanyarwanda bahahoterwa bagatotezwa bazira guharanira uburenganzira bwa muntu. Tugomba kujya dushyigikira intwari z'iwacu. Niba urambiwe ubwo bwicanyi ndengakamere, kuri iyi tariki ya 25 Nzeri uzaze bifatanye natwe mu myigaragambyo. Mureke tugamagane turi benshi. Murakoze. Yeah, dear Alex, good evening. Good evening, Mr. Royce. Good evening, how are you doing? I'm fine, thanks. I am happy also to welcome you this evening here in the studio of Radio Urumuri. I would like to ask you to be kind to my broken English. I will do my best. Alex, you are a part of the revolution Idamange organization. This is not the first time that we have welcomed you on Radio Urumuri, but this time, dear Alex, you have a message. What message do you bring us? Can you please tell us all about that message? Yes, we are listening to you. Yes, thanks, Arois. First of all, it's a pleasure to be with you, and I really appreciate for having me. Yeah, the reason why I'm right here in the studio of Radio Urumuri is because I'm from Idamange movement. That is a movement which was launched right away after our heroine, Mrs. Idamange, was incarcerated unlawfully by the tyrant regime of RPF Rwanda. So the reason why I'm here to mobilize people, to tell people that this coming Saturday, we're gonna have a global protest to expose, to denounce the crimes of the RPF. That is our many message. Thank you. Yes, you are going to Saturday to protests, a big protests event. But can you tell us about that event? When, where? T-
tell us about mobilization, Alex. Yes, as we all know, in Rwanda, the government of Rwanda is ruling the country. I'm not saying governing, is ruling by brutal dictatorship, whereby there's so much assassination, political assassination, so much disappearance, so much unlawful incarceration. So Sisi Idamange, she had enough. She started on February, I think her first video was launched on February 28th. So she was actually exposing, denouncing the way the government of Rwanda is handling the issues that are concerned by Rwandans. So after she launched her fifth video, which she named the Intabaza in Kinyarwanda, that means SOS. So she was right away incarcerated, where she's now been incarcerated 8 months without having a legal lawyer. So she's been denied all her rights to the lawyers. So, and as we all know, so much disappearance. We know how Mr. Paul Rusesabagina was kidnapped from Rwanda, from here, United States of America, and he found himself in Rwanda blindfolded. So, by the way, Paul Rusesabagina show trial was actually finished 2 days ago, where they gave him 25 years in jail. And there are so many cases. There are so much assassination. We have the, for example, Kizito Mihigo, who was killed in a police custody. We have many people we don't know where about. I can name some of them, like Boniface, who was the leader of FDU in Kingi. This young man who was singing the Kizito Mihigo love and peaceful songs. His name was Harerimana Joseph. There is Shakaji Liberi who was disappeared, we don't know about. That's why we say enough is enough. We need to stop the crime of RPF. That is also the main reason as the Idamange movement we started, because Idamange said, I don't care, I can even give my life. They can kill me, I know they will kill me. They can arrest me, I know they have power to do that. But my life is nothing as long as I can sacrifice my life and Rwandans can live good. So those are her way. So after she was arrested on February 15th, so we stayed together, all Rwandans, with Conscious, all Rwandans from all the associations, all Rwandans from all the tribes, from all the regions, to stand behind her, to support her, and to mobilize, and to call Rwandans that we are the ones who have to free ourselves, because no one will free us. So in that reason, we had four manifestations already. So this weekend, we have the final global protest, which is gonna be televised by Studio Bombori Bombori Live. So some countries is gonna be physical, like people in Belgium, people around Belgium in Belarus. I'm calling them to go in Belgium and Brussels. They're gonna be a big manifest. And people in Swiss also, they're gonna be doing these protests physical. So they're gonna be on the street. But the rest of the world here in the United States, Canada, Australia, Russia, South Africa, Zambia. Also, they're gonna be people in Rwanda, which we're gonna be on live in this global protest. So thanks, that is gonna be on Saturday, yeah. On Saturday, 25th September, 3 p.m. Rwandan time, Kigali time, Brussels time. Okay, thank you, Alex Dushime. Now we know all about that event, that protest event. But I would like to ask you
to tell to the people who are watching Radio Urumuri this evening, why, tell them why those people must come to protest with you and not to stay at home or doing... Yes, I'll start with this quote from Albert Einstein. Einstein, he said that the world will not be destroyed by those who do evil, but those who watch them without doing anything. As I'm saying that, there are so many Rwandans who think that they are not concerned. Then when the days come, no one comes to their help. So as right now, we Rwandans, we have what we have in common. Everybody's affected by RPF crimes. So if I'm calling all Rwandans, even though those who think like that they are not concerned, tomorrow might be you, today might be you or me, but tomorrow is them. And we have so many examples, and we are all know. I can mention many people who are in a comfortable zone. I can mention some people like Kayumba Nyamwasa, who was a general who was enjoying killing people, but we know that he has some bullets in his body. That is an example. We know people like Patrick Karegeya, who was a chief of spy, but we know how he got killed. And that once in a time, he was thinking that, okay, he was a hunter, but he turned into a hunted. So I'm calling all the Rwandans right now to stop watching, to do action. So we all can stop this brutality if we stand together in solidarity. So that's the reason why I'm calling all the Rwandans who are scared. Everybody has to be scared, but we need to conquer our fear. We need to conquer our fear. The Osan Suchi from Myanmar, she say, the only prison is fear, and the only freedom is freedom to conquer our fear. Once we conquer our fear, we are free. So once we are free, we can fight for other people also who are not free. So I think all the Rwandans right now, no one is safe unless if we stand together as a Muvamai Dama and calling, come and stand together, join hands, and we can live together in harmony in our country. As Damang said, Rwanda can, or Hutus can be happy, Tutsis can be happy. People from Uganda, they call them the names. People from who were in Rwanda, people who come from Burundi, we are all Rwandans. We have all Rwandan blood. We can live in Rwanda free without fear. We can have a freedom, say what we want to say. And I'm calling all the Rwandans to come to join us on this Saturday, September 25th. 15 hours, which is 3 o'clock p.m. time in Rwanda time or Brussels time. Yes. Thank you, Mr. Alex Dushime. Radio Urumuri is delighted to have welcomed you this evening, and on my own behalf and on behalf of my colleagues, we thank you once again, and we wish you much success in your event. Thank you again, and see you for the next time in Brussels. Thanks, Mr. Arroyo. And as we are finishing this program, I want to mention also at the end of protest in Brussels, there's gonna be a launch of a fund. So that's a fund which will help all the Rwandans who decide to put their lives on the line. As Kagame says that there is a line which you cannot cross. We want to cross all of us Rwandans, we want to cross that line. Doing this, launching this fund, we wanna help all the Rwandans who wanna put their lives on the line, that they know people got their back. So we have their back. If people like Idama and people like Paul Rousseau Sabagina, people like Boniface, so we can help the people they left behind. People like Bahati, we know they have families. People like Joseph, they have families, but we can help their families. People like Rashid, we can help them to get access to lawyers. We can help them in so many resources.
Thank you, and I really appreciate, and also thank you for having me. I appreciate Radio Rumuri. Hopefully, I'm going to be with you soon in another program. Thank you for that information. It's a very, very important, and I wish you success for that event, and stay alive and strong. Ijenge. Ijenge. So we have to free ourselves. No one will free us. No one will free us. We have to free ourselves. Thank you very much. It's a real pleasure to be with you. Thank you, Alex. And see you next time. Awesome. Dear Rwandans, dear friends of Rwanda, enough of RPF's crimes. The situation is critical. We cannot remain indifferent. We, the citizens of Rwanda, are calling for help. Let's not turn a deaf ear. Only our mobilization will enable us to change the course of history in Rwanda. Mrs. Yvonne Damange has been in prison since February the 15th, only for denouncing serious violations of the most basic human rights, premeditated political assassination, and many other injustices of all kinds. She showed us unparalleled courage and determination. In short, she called for a citizens' revolution movement. It is up to us, all together, to sustain this flame of hope so that it doesn't run out. Faced with the suffering of Rwandans, sadness and anger are no longer enough. We must act fast and resolutely. Therefore, on September the 25th, you and I, our neighbors, our children, and our friends, let's mobilize from 3 p.m. Kigali, Brussels, Paris time to manifest our revolt and cry out our indignation. This process will take place in several countries and major cities in the four corners of the globe simultaneously. It will be online and on the street. Let's make the voice of the voiceless heard, the voice of the helpless and those crying for help. We are fed up with RPF dictatorship. We need a referendum to disqualify RPF government. We advocate for Rusesabagina, Idamange, Karasira, and many other similar cases. The disappeared like Bahati, Ntamuhanga, Rutembesa, Harerimana, Twagirimana, and many others. We announced the launch of the Fund for the Rwandan Defenders of Persons' Rights. We want to support our heroes. Enough of RPF's crimes. Let's come together in big number and denounce them on September the 25th. Thank you. Bavandimwe nejejwe no kubagezaho umuvugo urugira nise icya cumi mwese murakize abanyamadini basoma ijambo ry'Imana riherekejwe n'indirimbo n'imbyino zinyuza amatwi ariko mana bagaceceka karengane abasenyerwa ngo ceceka abamburwa utwabo ngo ceceka abicwa urubozo ngo ceceka abaraswa mu cyico ngo ceceka n'ubundi bugome ngo ceceka ariko kandi uzanye icya cumi bakamusamira hejuru ngo ni indashyikirwa gukorera ijuru
abanyamadini bigisha ijambo ry'Imana riherekejwe n'indirimbo n'imbyino binyuze amatwi ariko mana bagaceceka karengane abasenyerwa ceceka abamburwa utwabo ngo ceceka abicwa urubozo ngo ceceka abaraswa mu cyico ngo ceceka n'ubundi bugome ngo ceceka yo ariko kandi uzahita cumi bakamusamira hejuru ngo nindashyikirwa gukorera ijuru umuntu muzi asoma ijambo ry'Imana akaba intwari mu kuri ikurikiza mu bikorwa ariko abebo bakamufata nk'ikigoryi yo wowe wacokojwe komera wowe wasenyewe komera uwambu akazi komera uwambu utwawe komera uwishwe urubozo komera uwicwa wabawe komera nibikagutesha amahoro yawe warabibonye urenganya abandi abe habambi kumugoma naho biba amahoro iyo neza igakomeza kuramba umuntu amuzi asoma ijambo ry'Imana akaba intwari mu kuri ikurikiza mu bikorwa ariko abebo bakamufata nk'ikigoryi wowe wacokojwe komera wowe wasenyewe komera uwambu akazi komera uwambu utwawe komera uwishwe urubozo komera uwicwa wawe komera nibikagutesha amahoro yawe warabibonye urenganya abandi abe habambi kumugoma naho biba amahoro iyo neza igakomeza kuramba naho biba amahoro iyo neza igakomeza kuramba abanyamadini bigisha ijambo ry'Imana riherekejwe n'indirimbo n'imbyino zinyuze amatwi ariko mana bagaceceka karengane nshuti mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Radio Urumuri aho muri hose twongere tubifurize kugubwa neza ibiganiro byacu birakomeje ariko bigana ku musozo ubundi isaha yo kubisoza yari iyi ariko kubera ko hari amakuru ejo atarashoboye gutambuka kubera akabazo ka tekinike twagize turagira ngo kuko ayo makuru akifite icyo atwungura turagira ngo uyu mugoroba noneho tuyabagezeho cyane cyane ko abanyamakuru baba yateguranye urukundo kandi bagira ngo atugirire akamaro reka nk'ijambo bwana Fabian Nkurunziza mwita aho ari I Nairobi atugezeho ayo makuru yaduteguriye ejo ndabaramukije inshuti bakunzi ba Radio Urumuri kandi mbifurije kugira amahoro n'amahirwe ava ku Mana Nyagasani ibyo ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda aya makuru ya none ni kuwa kabiri tariki 21 Nzeri umwaka 2021
amakuru rero akaba agiye kwibanda ku butabera aho turi buvuge cyane ku rubanza ku mikirize y'urubanza yabaye ejo hashize kuwa mbere itariki 20/2021 umwaka w'2021 urubanza rwaregwagamo itsinda ry'abantu bo muri mu nyeshyamba za FLN urubanza rwakunze kwitirirwa Paul Rusesa Bagina ndetse hakaba haregwamo na Major Karitse Sankara hamwe n'abandi basirikare bo mu rwego rwo hejuru bahoze mu mutwe w'inyeshyamba za FLN ndetse n'abandi b'abasivile. Aya makuru rero mwayateguriwe kandi mu gihe kwegezwa nanjye Fabian Mwita. Iyi ni radio Urumuri. Mbere y'itariki 20/2021 urubanza rurebwamo Paul Rusesa Bagina n'abandi bahoze muri FLN rwarasomwe imyanzuro yarwo ijya ahagaragara mu myanzuro y'urukiko. Paul Rusesa Bagina niwe wahanishijwe igifungo cy'imyaka 25 kiri hejuru y'ibindi, naho Major Calixte Nsabimana Sankara akatirwa gufungwa imyaka 20 abandi bagenda bakurikiraho. Asumuta Kaboyi w'Ijwi ry'Amerika yakurikiranye isomwa ry'uru rubanza aratugezaho uko byagenze. Amasaha agera kuri 7 y'umucamanza yamaze asoma urubanza ruregwamo Rusesa Bagina Paul Nsabimana Calixte Sankara na bagenzi babo 19, umucamanza yagiye asomera buri wese mu baregwa ibyaha yarezwe n'ibimuhama. Kuri Rusesa Bagina uregwa ibyaha 9, hari bimwe urukiko rwamuhamije, hari n'ibyaha bitamuhamye birimo icyaha cyo kurema umutwe w'ingabo utemewe, maze umucamanza Muhima Antoine asobanura ibihano ahawe. Rwemeje ko Rusesa Bagina Paul ahamwa n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba n'icyo gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, ariko ko adahamwa n'icyaha cy'iremwa ry'umutwe w'ingabo bitemewe. Uhanishije Rusesa Bagina Paul igifungo cy'imyaka 25. Rusesa Bagina yari yasabiwe n'ubushinjacyaha igifungo cya burundu, nyamara asomerwa humvikanye ibihano bito ugereranije n'ibyo yari yasabiwe. Mucamanza Mukamurenzi Beatrice arasobanura impamvu yo kugabanyirizwa ibihano. Urukiko rurebye imikorere y'ibyaha bihama Rusesa Bagina Paul, rukareba n'uburyo abazwa mu iperereza ndetse anaburana ibirebana n'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo hari ibyo yemeye, agasobanura uburyo byakozwe, akabisabira imbabazi n'uko ari ubwa mbere akurikiranyweho ibyaha mu nkiko akwiye kugabanyirizwa ibihano, agahanishwa igifungo cy'imyaka 25 hashingiwe ku biteganywa n'ingingo ya 60 y'itegeko yerekeye ibyaha n'ibihano muri rusange irebana no kugabanya ibihano mu gihe hari impamvu nyoroshyacyaha. Usanga nubwo urukiko rwashoboraga kujya munsi y'igifungo cy'imyaka 25 nk'uko byasobanuwe, kuba Rusesa Bagina Paul ataritabiriye iburanisha kugira ngo urukiko rumenye niba akomeje kwemera ibyaha aregwa rutajya munsi y'icyo gihano. Umucamanza Somera Sankara ibyaha bimuhama yavuze ko urukiko rwasanze hamwe n'icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba. Urukiko rwanzura ko Nsabimana Calixte Sankara akatirwa imyaka 20 kubera impamvu nyoroshyacyaha. Urukiko rwasobanuye ko Sankara yafashije ubutabera ubwo yiregaga akemera ibyaha, agasobanura n'uko byagenze ariyo mpamvu yagabanyirijwe ibihano muri uru rubanza, ariko harimo abahawe ibihano bito barimo Ndagijimana Jean Chrétien umuhungu wa General Wilisoni irategeka wayoboraga FLN. Uyu musore yakomeje kumvikanisha ko yajyanywe mu gisirikare ku ngufu za se. Urukiko rwamuhanishije igifungo cya imyaka 3, naho umugore umwe rukumbi uri muri iyi dosiye Angelina Mukadutiye we yaregwaga gushishikariza abagore n'abakobwa bari kumwe mu mashyamba ya Congo kwinjira mu gisirikare cya FLN we yahamijwe gufungwa imyaka 5. Ibintu byanejeje umwunganizi we watangarije Ijwi ry'Amerika ko yishimiye imikirize y'uyu
basubira urubanza ku ruhande rw'ubushinjacyaha ariko mu ijwi ry'umuvugizi wabwo Faustin Nkusi yatangaje ko atanyuzwe n'imyanzuro y'urukiko cyambere twemera tuko nubaha ibyemezo by'inkiko ariko ngira ngo abyo tubabonye byavuzwe tutishimiye bijyanye n'ibihano kuri bose tuzabireba harabaye imyaka 25 20 imyaka 5 ariko tukuvaza motivation nazo hari ibyo tugomba kureba turamaza tubona ikemezo cy'urukiko cyanditse neza ngira ngo abonye umwanya cyamaze ntibakiduhaye tuzafata umwanya tugisome neza turebe impamvu bashingiyeho bafata icyo cyemezo cyo ku bihano bimwe na bimwe byagiye bitangwa bitewe twasabye aho twasabye imyaka 20 bakagira imyaka 5 25 bakagira imyaka 20 igifungo cya Burundi bakagira imyaka 25 so nyabyo byose tuzabireba ariko rero niba makurikiye neza ngira ngo mwabonye ko harabarirwa ibyaha birenze 10 14 9 bitasankara ariko ibyaha 14 byamwe n'ibyaha 4 Rusesabagina yarigwa ibyaha 9 yamwe n'ibyaha 2 Herman yavuga 2 yarigwa 1 ariko n'abandi bavuga 6 usanga bahamwe n'icyaha 1 2 ariko ibyo byose nyango tuzafata umwanya twicare dusome turebe niba twajurira niba ngombwa tuzajurira kandi bari uburenganzira bwacu bugenwa n'amategeko muri uru rubanza abantu basaga 80 baregeye indishyi urukiko rukaba rwanzuye ko hari bamwe bazihabwa gusa bagiye bagenerwa umubare w'amafaranga make ugeranije nayo bari basabye abandi baburi indishyi kuko umucamanza yavuze ko batagaragaje ibyangombwa byuzuye Vincent Nsengiyumva wari uhagarariye abaregera indishyi yagaragaje ko hari ibitabanogeye ku ruhande rw'abaregera indishyi nk'uko naregeraga indishyi na bagenzi banjye ku ruhande rumwe hari byadushimishije kuko baregwaga muri rusange babashije gusabwa kufatanya kwishyura indishyi ariko nanone hari ibindi bitadushimishije kuko hari ibimenyetso bimwe byagiye bitangwa ndetse hari na bimwe twagaragaje mu byangijwe tudashobora kubonera ibimenyetso urukiko rutabashije guha agaciro abaregwa bose bazafatanya kwishyura indishyi z'akababaro usibye abasirikare babiri bari bafite ipeti rya jenerali niba urukiko rwanzuye ko nta ndishyi bazasabwa urukiko rwavuze ko batasabwa indishyi kuko nta ruhare bagize mu bitero byasahuye aba baturage ndetse ko bategeze bagera mu Rwanda urukiko rwavuze ko abashaka kujurira bafite iminsi 30 Asumta Kaboyi Ijwi rya Amerika I Kigali abo mu muryango wa Paul Rusesabagina ntabwo banejejwe n'imyanzuro y'uru rubanza ariko bakaba bavuga ko batatunguwe kuko n'ubundi bari bizeye ko nta butabera umubyeyi wabo Paul Rusesabagina azabona mbere ko Paul Rusesabagina n'ubundi yari yarikuye muri uru rubanza yaranze kuburana abo mu muryango wa Paul Rusesabagina rero ngo ntibatunguwe n'imyanzuro y'urukiko ku birego byaregwaga Paul Rusesabagina Roger Rusesabagina ni umuhungu wa Paul Rusesabagina Roger Rusesabagina akaba yarabwiye Ijwi rya Amerika ngo kuri bo urubanza rwari rwaraciwe kera bakaba bategereje kumva icyo umubyeyi wabo Paul Rusesabagina azavuga ndetse hamwe n'abunganizi be kugira ngo noneho bamenye kuba icyo bashobora kuzakora bikaba bishoboka ko bazanajurira iyi myanzuro y'urukiko Nise Rusesabagina nawe ni umukobwa wa Paul Rusesabagina kuri Nise Rusesabagina aganira na BBC gahuza muryango yavuze ko batazahwema kuvugira umubyeyi wabo bemeza ko afunzwe ku buryo butemewe n'amategeko kuko yashimuswe akimwa uburenganzira bwose bwa kimuntu yavuze rero ko bazakomeza kuvuganira umubyeyi wabo kugeza igihe aviriye mu Rwanda akabona ubutabera tumuze igifungo ntabwo cyadutangaje twari tugiteguye nk'uko tumaze igihe tubivuga urubanza rwaciwe kera igifungo bagikase ijyaga 15 cyangwa 20 nta cyadutangaje muri byo nk'umuryango hari ikintu mwumva mugiye gukora nyuma yaho turacyabitekereza mba nibi natwe byabaye kuba bikonfirmye uyu munsi ariko kandi ntabyo dukeneye no kugira ngo tuvugane na papa natwe nawe twumve icyo abivugaho kuko ntabwo yari hariya mu rukiko yari muri gereza
ubyagwa buze kumugeza ho nyine imyanzu y'uyu munsi noneho uko tuvugana n'umwe mu cyumweru kwa gatanu rwa muha imitangire yo gutelefona bari tumarane kuvugana nawe noneho tuzareba icyo nawe yumva yashaka ko numva ko nawe niwe nubwo ari hariya muri gereza ariko ni urubanza rwe nagomba kugica bivuga kubera ko tugiye icyo tudesibe. Mukanya waruvuze ko urubanza rwaciwe kera mu gihe uyu munsi ari bwo urukiko rwasomye imyanzuro yarwo aho rwavuze ko rudashobora kugabanya igihano cy'imyaka 25 rwamukatiye kuko yikuye mu rubanza ku buryo yashoboraga no kuba yahabwa igihano gito. Ibi ngibi urabivuga yike? Ni ikinamico ya Leta y'u Rwanda urabona ko abacamanza baramukatiye bamusabye ko amukatiye imyaka 74 nyuma nibyuka neza urukiko rumukatiye 25 uyu munsi kugira ngo berekane ko hajeho ikintu gisa nk'ubutabera ariko mu by'ukuri imyaka 25 muri gereza mu Rwanda ku muntu ufite uburwayi udafite udashobora kugira ku muganga w'imyaka 67 ntawe gitanira n'imyaka 74 cyangwa 150 ntacyo ni ikinamico ntabwo nta muntu muri gereza y'u Rwanda uraba kugira afite 92 cyane cyane ko ufite ibibazo by'uburwayi. Uratekereza ko umubyeyi wanyu Paul Sasabagina aza kwakira icyemezo cy'urukiko gute? Nawe yari abyiteguye nta butabera n'undi yari ategereje ntabwo biri bumutunguye kuko iyo barivuga ati wenda nagiye mu rukiko ndaburana kandi ko ari abacamanza bigenga bashobora kumpa ubutabera nawe aba yarayakari avuga ati reka ndebe ko noneho urubanza rutsinze ariko ubu urubanza nyine udashobora no kuburana ntabwo ntawe n'ubona bitari bumutungure ariko arabizi ko natwe tuzakora uko dushoboye kugeza aho yahariye. Mwitege gukora iki? Tubone tumara kuganira nawe buriya nawe tuzareba ibyo tugira ariko ntabwo tuzahagarara gukomeza kumuvuganira haba mu hano muri media za hano mu mahanga haba mu maya ma leta afasha u Rwanda tazuhagarika kumuvuganira kandi nabyo twizere ko bizagira akamaro. Niba numvise neza ni ukuvuga ko mugomba kujuririra rero imyanzuro y'urukiko kwitegura cyangwa kutitegura byo izo opsiyo zose ziri opsiyo yo kujurira hari kandi nabyo ariko byose bigomba kubona twaganiriye nawe kandi urumva ko kuba tudashaka kumuvugisha ubu ngubu kugeza kuwa gatanu w'iki cyumweru umwe nawe tuzambaze twumve nawe icyo abivugaho kuko n'urubanza rwe twamaze kumutega amatwi imbere yo kugira ngo dufate umwanzuro ariko nashaka ko tuzarujurira nabona kandi kuko tubikeneye ko nta butabera n'undi byazabona byose ni strategi tuzabanza kuganira nawe mbere yo kugira ngo tugire icyo dukora. Bivuze ko mu nyina muzajurira kandi ntabwo mwemera ko hari ubutabera azahabwa ntabwo byaba ari nko guta igihe? Nicyo gituma tugomba kuganira nawe akareba icyo uri ushaka kujurira kubera impamvu zitandukanye ariko byose ni ukubanza kabigana tukareba icyo inama yatugira nawe nuko Roger Sasabagina umuhungu wa Paul Sasabagina. Imyanzuro rero y'urubanza rwa Rusesabagina na bagenzi be bo muri FLN byakomeje kuvugwaho byinshi cyane n'abantu batandukanye barimo abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga ku maradiyo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Dr. Charles Kambanda umunyamategeko w'umunyarwanda ukorera umwuga w'amategeko mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika avugira kuri radiyo Itahuka yavuze ko ruriya rubanza rwerekanye ko rwari urubanza hagati ya Perezida Paul Kagame na Bwana Rusesabagina Paul kandi Dr. Kambanda avuga ko abona ko Rusesabagina agaciro ke kagiye hejuru ndetse akaporo Kagame kakajya hasi. Ibyo bivuga ko kuri Kambanda we Paul Rusesabagina yatsinze urubanza. Kambanda rero kuri we ngo jenoside nta soko igifite mu mahanga nubwo Leta y'u Rwanda ikomeza kuyirisha cyangwa se kuyigira urwitwazo. Ariko wowe abo ni abacamanza cyangwa ni abacangamanza? Abacangamanza abo Kagame haragowe abo bacangamanza Kagame arabakoresha ejo bundi bazabura aho bahungira. Nta gihugu kiri divope gishobora guha aba bantu ubuhunzi aba bacamanza kubera bari muri kategori y'abantu bahohotera abanyarwanda kandi birababaje kuba aba bacangamanza ari abana bato baracyari bato baracyafite imyaka myinshi yo kubaho bagiye kwekorewa uwo muzigo ku buryo hari n'ibihugu bitazabaha na za viza
So if you ebe byabo bacyanga manza mu byehorere mu biveho no buwaye ne bya bindi Kagame akoresha bitaza ejo bundi bamushizeho na pressio nyinshi ashobora no kubafata akabafunga akabarebo kuno abekiza na kimwe neke kintu nene ebyo muvuze ngo Sankara no munshika kimwe wa genocide eri example bakika cyumu ngewe numba harimo iyo koresha ijambo mukika cyumu ngewe mbibonamo muri politiki kwemeza yo mu Rwanda mbibonamo hagashinyaguro ninde wakise ku cyumu hariya mu Rwanda ahobo ababita abashingwa cyumu ngewe numva bafite rezo to ebibintu byo kwango Sankara no mukika cyumu ngo Kagame no yamushyeho genocide Kagame ntabwoko ahagarariye nta nabwoko wavuga arabukoresha gusa kugera ku cyo ashaka so Sankara ibintu bamutwerereye bamufo kwanza nta nabatuya uko bamufashe Sankara nawe yabaye kidnap ntabwo tuzi nibi bamutwerera umuntu ba kidnapinze yaba gute yavuga gute ari free iyo nakubwiza ukuri njyewe ndabizi Sankara naravuganye nawe kugira ko hafi ku munsi wa nyuma nibyo twavuganaga ndabifite muri telefoni yanjye Sankara ntabwo yari yaje Rusesabagina Sankara yewe yaranansabye kumushakira aba bantu mwe address zabo kubera ibibazo yari afite yashaka abantu bamufasha Sankara yaranyandikiye ndabifite hasabe zo contacts zao bantu sekenda nabo yari amuzi kusaba Sankara nta muntu mu bihugu biriya bituranye n'u Rwanda bavuga ngo yagiraga nta umwe yari yazi Sankara yageze muri situasiyo yo kwirwanaho aho yari yazi yari ari nta wanamwe yahuriye nta biriya bintu byo kugena ngo avugira FLN ntabwo nshaka kubijyamo ariko ndabizi ko yako yarabimbwiye nawe impamvu yabikoraga nta muntu wo muri FLN Sankara yari yazi ibyo byumvikane ndanabifite on record ariko Dr. Kambanda wenda tukaba twinjiye mu buzima gatozi bwa organization kandi si ngombwa iyo uvuga ngo ntabwo yarabazi bamwe babyumva nkaho twakwizera ibyo yakubwiye tutazi context byagiye ariko yari umuvugizi uzwi kandi ya ama organizasyon yabo ntigeze adenosa ko atari umuvugizi wabo yes yari umuvugizi wabo ariko no kumenya ejambo kumenya kubize metaphysics cyangwa anthropology barabizi kumenya biri muri degree itandukanye ariko kumenya kuburyo afitanye abazi kwisura apana kubabona kuri munini cyangwa kuvugana nabo physically cyangwa kumenya yewe naba bayobozi ba FLN bamwe ntana omuza bamwe neba hari abakoreshaga amafoto y'impimbano kuri social media ubajyanye imbere ya Sankara ntabwo yakubuya ibishushanyo bakoreshaga kuri nini ntabwo yazi ntabwo yageze agera muri Congo na hamwe yari yahuriye n'abari abantu ariko ibyo n'ibindi bintu bishobora kuzabivuga ku bundi buntu ariko icyo nzi navuganye na Sankara kugera hafi ku munota wa nyuma bamufatiye ibyo ndabizi nawe arabizi so Kagame ntaba aramenya neza ko genocide yarishaga yararangiye yataye soko yataye agaciro ku isoko mpuzamahanga ntabazi ntabaramenya ko urwana ntabare igihugu gitunze ku buryo abazungu bakirwanira we aragenda agacyanga abazungu yebwira ko afite imbaraga ariko ntaje kubera ko amaherezo hose agiye no gusaba cyangwa gufata amadeni akoresheje izina ry'igihugu umuntu ufite igihugu kimeze kuriya kitafite competitive advantage agombye kuba yitonda kurusha uko tubona Kagame ekindi abazungu benshi bamushyize hariya hejuru yewiraga ko ari bamaze gusaza bamaze kuva muri politiki y'ibihugu byabo
abantu bashasha bari mu sasayivi baramureba bakavuga bamureba umugizi wa nabi umwicanye gusa nta kindi so nta kintu washobora kunyuzamo ngo bikunde so no agombye kubanza kumenya igihugu ayoboye noneho amenye necyo agombye gukora uko agombye kwitwara muri politiki impuzamahanga sino azahanuka niwe utazamenya icyamukubitse so urubanza rwa Rusesabagina rurangiye uko twabivuze bigitangira twavuze ko nta bari Rusesabagina uri kuburana ahobo ni Kagame uri kuburana bakirusoma mwabonye European Union yabasubije nabonye no bubirigi nabo bwavuze abanyamerika niyo bataravuga directly ariko position y'abanyamerika no bungereza turayizi kuri kucyaje abisabagina so birangiye ari inde waburanye cyangwa uburana birangiye ari Kagame uburana kandi yaratsinzwe kubera ko ntabwo yanashoboye kugera kuri gahunda ye yo kwandagaza Rusesabagina izina rya Rusesabagina risigaye hejuru hariya hejuru ntaba ashoboye kugira icyo arikoraho mu gihe izina rye Kagame riratakariye kandi yashaka the opposite ubose ninde otsinzwe ni Kagame. Isomwa ry'urubanza rwa Rusesabagina nanone byatumye ibihugu bikomeye ku isi nk'Ububiligi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe n'imiryango mpuzamahanga nka Human Rights Watch bigaragaza ko bitishimiye imyanzuro y'urukiko. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ned Price yahise asohora itangazo rigaya cyane imikirize y'urubanza rwa Paul Rusesabagina. Mu izina rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Minisitiri Ned Price ari nawe muvugizi wa Leta ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye Leta y'u Rwanda kwikosora. Twumve ubwo butumwa bwa Minisitiri Ned Price Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko busomwa mu Kinyarwanda na Thomas Kamirindi ku Ijwi rya Amerika. Ibi bikubiye mu itangazo ry'umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ned Price yashyize ku karubanda urubanza rwa Rusesabagina rukimara gusomwa. Aragira atamakuru yuko habuze umucyo muri uru rubanza ateye kwibaza ku kuri kw'igihano yakatiwe. Ati ntitwahwemye kumvikanisha kw'amategeko arengera Rusesabagina agomba kubahirizwa. Ntitwahwemye kugaragaza impungenge zacu ko bidakorwa dukurikije ibyo u Rwanda rwiyemeje mu rwego mpuzamahanga. Dufite impungenge kubera ko Rusesabagina yangiwe abavoka be rugikubita n'ibanga rigendana nabo, yangiwe uburenganzira bwo kubona inyandiko zikomeye zo muri dosiye ye. Muri iri tangazo umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika arakomeza ati dusabye dukomeje guverinoma y'u Rwanda gusuzuma neza ibi byose kugira ngo bitazasubira ukundi. Ku ruhande rw'abaregera indishyi urubanza rwanzuye ko abaregeraga indishyi nabo bazazibona nubwo hagaragara yuko izo basabaga zose atari ko bazazibona zaragabanijwe cyane. Maitre Yusuf Ndutiye ni umwe mu baregera indishyi, we avuga ko mu bitero bya FLN imodoka ye yarahangirikiye. Urukiko rukaba rwarageneye Maitre Ndutiye Yusuf indishyi ya miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Akaba yabwiye BBC gahuriza miryango ko we yanyuzwe n'izo ndishyi. Mwumve umwanzuro ukuntu nawakiriye ni uko urukiko rurigenga rufite abacamanza b'inararibonye. Njye navuga ko uko urubanza baruciye ndetse ati se nk'umuntu uregera indishyi nasabye miliyoni 40 zirenga
Ushiru wavuze ko abahamwe n'icyaha bazafatanya kunyishyura miliyoni 7 kagaciro k'imodoka yanjye numva byo kuri nje bihagije. Kuba wari wasabye 40 bakaba baguhaye 7 ibyo birakunyuze ko ikinyuranye ari kinini cyane? Nari nazamuye urebye nari nashyizemo amafaranga ya igihe maze ntakoresha imodoka ariko urukundo rwagiye rubisobanura. Ntabwo navuga ko ari ukunshimisha gusa ndi satisfe n'ikintu cy'urukiko rw'urukiko rurigenga ikintu rwafashe kuri njye n'icyo ngicyo. Ko bakubwiye ko bazaguha 7 baba bakubwiye uzayaguha n'igihe uzaherwa? Urukiko rwavuze ko abahamwe n'icyaha bose bazafatanya kwishyura ariya amafaranga. Ubwo urubanza nirumara kuba itegeko tuzashyiraho wisiye aturebere niba hari imitungo bari aba hamwe n'icyaha bafite. Wisiye yenda kubatabyumva mu Kinyarwanda ni nk'ababandi abahesha b'inkiko. Abahesha b'inkiko umuhesha w'inkiko niwe uzareba imitungo aba hamwe n'icyaha bafite arebe niba hari ihari, niba hari icyo azabona ubwo azakitugabanya. Wowe umwe mu baregeye indishyi, urebye uko urubanza rwagenze n'umwanzuro abacamanza batanze, ubona ubucamanza wabuhawe nk'umwe mu bagizweho ingaruka n'ibitero byagabwe ku butaka bw'u Rwanda biri mu byahamijwe abangaba baregwaga? Ngewe mu giti cyanjye nabuze imodoka. Imodoka ni ikintu gishakwa, nta muntu nabuze, ntabwo nakomeretse. Kuri njye navuga ko bihagije, abantu burya bakumva ko hari abonye ubutabera ku buryo buhagije n'ubundi yabigoye no kububona. Ni umuntu wabuze umuntu, umuntu wabuze ingingo, kuri abangaba barabikomerwa kugira ngo yumve ko yabaye satisfe ko n'ubundi nta kintu cyamushimisha cyamugarurira umuntu wapfuye, nta cyamusize ingingo ye yabuze. Naho kuri njyewe n'ubundi ayo mafaranga nyabonye sinaba arimo zakiyo okazio nkuramo. Maitre Yusuf Ndutiye umwe mu bagizweho ingaruka n'ibitero by'iterabwoba byagabwe ku butaka bw'u Rwanda. Tukivuga kuri uru rubanza rwa Paul Rusesabagina na bagenzi be muri FLN, twababwiye ko ibihugu by'amahanga nabyo byaruvuzeho. Igihugu cy'Ububiligi ari nacyo Bwana Paul Rusesabagina yari afitiye ubwenegihugu cyatangaje ko kitemeranye n'imyanzuro y'urubanza rwa Paul Rusesabagina. Leta y'u Rwanda ariko yahise nayo igaragaza uburakari bwayo maze isohora itangazo rivuga ko ihagaritse inama yari kuzahuza abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi, ni ukuvuga u Rwanda n'Ububiligi, yari kuzabera i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, harimo habera inama y'umuryango y'abakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma zigize umuryango w'abibumbye. Twamaze kandi kumenya ko Perezida Paul Kagame w'u Rwanda atitabiriye inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango w'abibumbye ONU yabereye i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nshuti ukunda Radio Urumuri, ni kuri iyo nkuru ashoboye kubukusanyiriza ijyanye n'ubutabera. Aya makuru mwayateguriye kandi wegejweho nanjye Fabiane Mwita, naho abizise Mpunga niwe wayaterateranyije muri studio maze abagezaho amazi n'amashusho bimeze neza. Ndamushimiye rero. Andi makuru rero naho ubutaha mugira amahoro y'Imana. Yewe ndi Fabiane Mwita. Urakoze, turamushimiye Fabiane Mwita waduteguriye nyine amakuru mumaze gukurikira amakuru yateguye ejo ariko akaba atari yashoboye kubanyura kubagezwaho. Ubu rero umwe na Radio Urumuri ikaba ibuvuyemo, kandi tukaba tubashimiye mwese kuba mwabanye natwe uyu mugoroba aho muri hose.
radio rumuri ni radio yanyu ni radio ibategura ibiganiro bishyizemo urukundo ibakunda kandi ikabitegura ikurikije ibyifuzo byanyu mwese rero aho muri tubifurije kugubwa neza ndetse tubifurije no kugira umugoroba mwiza kubagiye kuryama abandi namwe mutaraya mu masaha yo kuya kumariri mukomeze mugubwe neza nibyo muri gukora mwese radio rumuri ni yanyu kandi rabakunda ibifurije mugisha w'Imana tuzabona yerejo ejo kuri asanyi ibiganiro bitangirira yero izi simpunga bategura ibiganiro uyu munsi nabambifurije amahoro y'Imana iradio umva ni radio rumuri ijwi rya societe civile nyarwanda ijwi rya buri munyarwanda Nusiba kumva radio rumuri uzabeshwa byinshi